Yes, nguwa ikaze cyane mukunzi wa Rwanda trends dukurikira umunsi ku munsi. Navuga ngo ni ibyishimo ku muryango wa Butera Jeanne ndetse n'uwitwa Ishimwe Clema. Nkwikaze cyane nizera ko wakoze subscribe utarayikora. This is your time kugira ngo ugibone amakuru y'imyidagaduro agezweho. Nakubwira ko ku munsi w'ejo aribwo rwose inkuru yatashye imitima y'abanyarwanda n'abantu bakunda by'umwihariko umuhanzi Butera Jeanne. Ubwo inkuru yajyaga hanze ivuga ko yibarutse umwana w'ubuheture, navuga ko ari kimwe mu bintu abantu bategereje ari benshi. Nakubwira ko kugeza ku isa uwitwa Ishimwe Clema nubwo atari mu Rwanda ari muri Leta Zunze za Amerika, ntago byabujije kuba ibyishimo byatahuye umuryango, dore ko abantu benshi bakomeje kugenda babyibazaho. N'amakuru yakomeje kugenda acicikana avuga ko uyu mudamu atwite ariko hakabura ikimenyetso kigaragaza ko atwite, dore ko nta mafoto yongeye gusangiza abamukurikira ku mbuga nkoranyambaga, yakomezaga kugenda ashyiraho amafoto ya kera. Nyuma y'aho abantu bakomeje kugenda bategereza kumenya amakuru y'impamo ajyanye n'itwite ry'uyu mumama, dore ko n'umuryango ukunda guhisha amakuru ajyanye n'umuryango wabo, kuko ibintu bijyanye n'imbuga nkoranyambaga ntabwo bakunda kuzibarizwaho cyane, dore ko akenshi baza bafite nk'ikintu kidasanzwe bijyanye n'umurimo bakora buri munsi baje gukora. Urabizi ko Ishimwe Clema uri muri Amerika kakanya wafunguye irindi shami ry'inzu itunganya umuziki wabo Kina Music utari mu Rwanda, ariko ntabwo byabujije ko agira gutya rwose nawe akaza kwemeza aya makuru ko Ishimwe Clema ndetse na Ingabire Jeanne d'Arc dukunda kwita Knowless bamaze kwibaruka ubuheture bwabo. Na makuru yashimishije abatari bakeya, dore ko ubwo inkuru yamenyekanaga abantu benshi rwose, abamama benshi bavugije impundu ndetse n'abandi rwose bakavuga ati nimusubireyo nta mahwa. Hari bamwe bakomeje kugenda bavuga ati rwose kugeza byibura kuri batandatu nibwo tuzavuga ati rwose byibura ahangaha Imana ikomeje kugenda iba umugisha udasanzwe, ariko nanone Imana ikomeje kugenda iba umugisha. Nakubwira ko uwitwa Knowless ahagana mu mwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na rimwe nibwo bibarutse ubuheta bwabo, bakaba baramwise inzora. Ubundi ijambo inzora abantu benshi bakomeje kwibaza se risobanuye iki, ni ijambo risobanuye izuba cyangwa se ukwezi kuzuye, aricyo ryo zina bakomeje kugenda bita uyu mwana. Akenshi ngira izina ryazanywe na se w'umwana ubwo yari akubutse ku mugabane w'u Burayi ngo yari ahuye n'umugabo avuge ijambo inzora birangiye umugabo nawe ajya gushaka igisobanuro cyaryo, niho yari kunze biza kurangira aryise umwana wabo wa kabiri, dore ko ari kimwe mu bintu bikomeje kugenda bishimisha abatari bakeya hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga. Ariko ikintu gikomeje kugenda gisa naho gitangaza benshi, gikomeza gutungura benshi, nubwo ikijyanye n'amafoto y'abana akomeje kugenda agirwa ubwiru bukomeye cyane, dore ko Knowless ubwo aheruka kuganira n'igitangazamakuru kimwe ngira ngo ni Radio Rwanda yabatangarije ko ubwo yibarukaga umwana wa kabiri imfura yabo y'umukobwa bita yagize gutya ngo ni umuntu ukunda kugera gutya rwose akishimira abavandimwe be rimwe na rimwe, noneho ngo byagera kuri nyina ngo ni umuntu bakina ku buryo rwose ubona basa naho ari abavandimwe bakuze baziranye mu buryo busanzwe, ariko urabona ko ari kimwe mu bintu bikomeje kugenda kimushimisha cyane, dore ko Knowless nawe yatangaje ko bwa mbere atwita ngo ni imwe mu bintu yagiriye ubwoba ndetse akishimira, ngo ntiyabashaga kubyakira kumva ko burya umudamu utwise inda ya mbere ngo abafite ikintu bita amatsiko menshi. Sinzi nawe niba ari kubyumva, ndagira ngo natwe mujye mudusangiza kuri ibyo byishimo abadamu rwose mba mudukurikiye, mujye mutubwira ese biba bimeze bite, mwumva bihagaze bite, kugira ngo abize abapapa bamwe baba bihishimye ku ruhande rumwe, ariko burya abamama nabo kuba ufite ikiremwa mu nda yawe burya ni ikintu kiba kidasanzwe. Nakubwira ko mu gihe ibi byari biri kuba byose abantu bakomeje kugenda bibaza ese hari umwe mu ba Miss Rwanda bakomeje kugenda bibaza se bari hehe, abantu batangiye kubona ko byanga bikunda ari yahugiye uwo nta wundi
nuwitwa Miss Mutesi Jolly ni inshuti magara cyane y'umuhanzi Butera Jeanne dukunda kwita Knowless. Muri iyi minsi yari yibasiwe cyane bitewe n'undi mu Miss Rwanda wagize gutya ku rubukwe uwitwa Iradukunda Elsa, dore ko akenshi byagiye bivugwa ko ari umwe mu bantu cyangwa se bikekwa ko ari umwe mu bantu bagambaniye umugabo wita Prince Kid, ariko kugeza ku isaha abantu batangiye kubona ko byanga bikunda akaba ashobora kuba ariho Mutesi Jolly ahugiye ko yagiye kwita kuri uyu mubyeyi, dore ko ubundi ngo umugabo kuba ari mu kazi agomba kuba afite inshuti magara zikomeje kugenda zimuba hafi. Ngira ngo muramuzi n'undi mudamu bita umurerwa Eveline, n'umwe mu ba mama bakomeje kugenda rwose bagira ubushuti budasanzwe n'uyu mu mama wundi Butera Jeanne dukunda kwita Knowless. Ikindi nakubwira nuko akakanya amakuru hari nubwo abantu benshi batayamenye nuko bashobora kuba yibarutse umwana w'umuhungu, nkuko mu minsi itambutse rwose byagiye bicicikana bivuga ko ashobora kuba umwana yari atwite yari umuhungu. Amakuru arimo aragenda tugeraho biravugwa ko umwana rwose yibarutse ari umuhungu, akaba ari ibyishimo byinshi nyuma yaho abyaye abana b'abakobwa babiri uyu munsi. Rwose amakuru akomeje kugeza avuga ko bibarutse noneho umwana w'umuhungu. Na amakuru cyane cyane akomeje kugenda acicikana, dore ko kugira ngo uzamenye amakuru y'uyu muryango babigoye, ariko twagerageje kugira ngo tugende tubashakira amakuru nk'aya ngaya mugende muyamenya, dore ko abantu benshi bakunda kuvuga ati rwose uyu ni umwe mu miryango ikunda kuba iri prive cyane kugira ngo uzamenye amakuru ajyanye na babigoranye. Najya nkwibutse ko ubundi Ishimwe Clement na Butera Jeanne dukunda kwita Knowless bashakanye ku itariki 7 Kanama 2016 nibwo bagize gutya rwose umwe akabyemera ati ndabyemeye. Akakanya nakubwira ko ari umwe mu miryango ituye mu karere ka Bugesera yakomeje kugenda ivugaho kugira amafaranga atari make hano mu ruhando rw'umuziki w'u Rwanda cyane cyane mu myidagaduro. Bivugwa ko akenshi amafaranga yabo rwose ari ku rwego rwo hejuru bijyanye n'ibikorwa bakora, dore ko umugabo asanzwe ari umwe mu bantu batunganya imiziki ikunzwe n'abatari bake hano mu gihugu cy'u Rwanda, ndetse na Butera Jeanne Knowless umaze hafi imyaka igera iri kuyingayinga 15 mu muziki w'u Rwanda, nawe ukomeje kugenda yigarura imitima y'abantu benshi rwose bavuga ati uyu mumama yakomeje kuba icyitegererezo cya benshi bijyanye n'uko akora ibikorwa bye ndetse n'uburyo yiyubahisha muri sosiyete akunze kuba arimo. Ikindi nakwibutsa nuko akakanya Knowless arimo aritegura kuzashyira hanze izindi ndirimbo mu minsi iri imbere, nyuma yaho aza kuba rwose amaze gutora agategeye nk'umubyeyi amaze kugenda yongera kusubira mu bikorwa bye bijyanye n'umuziki. Akakanya icyo kintu nakubwira nuko bakomeje kugenda bishimira kuba bibarutse umwana, ibindi bikorwa tuzagenda tubimenya gake gake, dore ko umugabo ari koherezwa muri Leta z'Ubumwe za Amerika ategerejwe kuzagera i Kigali mu minsi itarambiranye, kuko nawe ategerejwe kuzaza mu byishimo rwose byo kuba yaterura umwana we rwose ubuheture, dore ko ari ibyishimo byinshi abantu benshi bakomeje kugenda babifuriza kugira ibyishimo kandi bakomeza kunyurwa n'Imana ikomeje kugenda ibaha. Ni benshi bakomeje kugenda babigarukaho nk'uko twakomeje kugenda tubibona ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye, abantu rwose banezerewe no kubona uyu mudamu yongeye kubyara umwana wa gatatu, dore ko abantu benshi bakomeje kugenda bagaruka kuri aba bastari dufite cyane cyane rigondagaruka kuri Knowless, ngaruke kuri Tom Close, ngaruke no kuri Riderman. Tinababyeyi rwose ubona ko ribanyotewe kugira abana, dore ko nakubwira ko uwitwa Tom Close afite abana bagera muri 5, Knowless akaba agize abana 3, ndetse n'uwitwa Riderman nawe akaba afite abana 3. Bavuze ko rwose nabo bakomeje kugenda bagura umuryango ku buryo bukomeye cyane, kandi urabona ko ari ibintu bishimishije. Ndagira ngo tugaruke nanone ku muhanzi The Ben. Uyu muhanzi The Ben ukomeje kugenda agaragaza ibikorwa bidasanzwe, dore ko ikintu arimo aragenda agaragaza muri iyi minsi ni ibijyanye no kuba yibereye mu rukundo na Pamela, ibijyanye n'umuziki abantu bakomeje kugenda bamushinja bati rwose umuziki neza ushyize hasi aho bukomeje kugenda duha drama zawe n'umukunzi wawe Pamela, ariko ni ibintu byiza, ariko bakongera bakagaruka se album yawe wateguye igihe kitari gitoya bihagaze bite? Ubu n'undi muhanzi bari kumwe muri aka karere biri kuvuga ko nawe bafitanye indirimbo, abantu bari kuvuga ati rwose ashobora kuba ari Bahati wo mu gihugu cya Kenya, ariko amakuru ntaremezwa neza niba koko iyi ndirimbo ihari, ahubwo n'ibikomeje kugenda bivugwa hano mu myidagaduro yo mu Rwanda. Bishobora kuba byaramuteye ubwoba nyuma yaho meddy yasohoye indirimbo ikagenda
igaragaza kutishimirwa na benshi. Kugeza ubu The Ben watangaje ko album yarangiye, abantu bakomeje kwibaza impamvu atayisohora nibijyanye n'ubukwe bwe na Pamela kakanya bikaba bikomeje kugenda bivugisha benshi bibaza se niba bunahari cyangwa se nicye kintu araza kubakora kugira ngo abafana be bakomeze kugenda bizirwa ibikorwa bye. Yasohoye indirimbo Why ari kumwe na Diamond Platnumz, icyo gihe yatangaje ko na album negiye gukurikiraho. Reka twizere ko hari ikintu baragiye gukora turaza kubona mu minsi iri imbere. Reka tugaruke kuri Nyampinga w'u Rwanda 2020 Miss NISHIMWE NAOMIE ndetse n'umukunzi we Michael Tesfaye. Nyuma yaho uwitwa NISHIMWE NAOMIE agize gutya gasiba posts ze zose zari ziri kuri Instagram page ye, akakanya amakuru akomeje kugenda cicikana, amakuru utakemeza kuko nyirubwite ntabwo twigeze tubona ikimenyetso na kimwe cyangwa se ngagira icyo atangaza bivuga ko ashobora kuba twite inda y'uyu musore Michael Tesfaye. Ni nyuma yaho hakomeje kugenda hagaragara amatrip menshi bakoze basohoka mu bihugu bigiye bitandukanye cyane cyane Dubai. Bakongera kuvugwa ko arimo arajya kumwigisha ururimi rwa muri Ethiopia, bakajya kwigira muri Dubai nani hatandukanye hirya nk'abantu bakundana nyine bafataga igihe bakajya guhasohokera. Kugeza isaha nicyo kintu kirimo kiravugwa cyane cyane kuri uyu mukobwa, dore ko ari ibintu bikomeje kugenda byibazwaho na benshi kuri iyi mihanda y'imbuga nkoranyambaga, ariko nta makuru twakemeza neza niba koko ibi bintu ari ukuri, ariko ni inkuru ikomeje kugenda ivugwa. Bishingiye kuki? Abantu bategereje kuzabona post y'uyu mukobwa nyuma yaho izi nkuru zikomeje kuba kwaciyemo ibyumweru bigera muri bibiri, ibi byose biri kugenda bivugwa. Kuva muri ibyo byumweru bibiri nta post uyu mukobwa yongeye gukora kuri Instagram ye. Nyuma yaho aho yagize gutya agahita siba, ngirango ni ku munsi w'ejo bundi yagize gutya agasiba amapost ye yose, abantu bongeye kugaruka kuri icyo kintu bavuga ati ibintu byaba ari byo byaba ari ibintu bimeze bite, ariko na makuru utahamye ijana ku ijana kuko nyirubwite nta kintu yigeze bitangazaho cyangwa se hagira ikimenyetso kigaragaza koko niba yaba twite. Murabizi n'abastar ni ugukora ikintu gito rwose kidahuye nuko riba kuzi inkuru zigakomeza gucicikana, kuko nta makuru ntagara amakuru twakemeza. Mwibutse neza ko twe turimo turagaruka by'umwihariko kuri iyi nkuru nziza yabonetse cyane ku muryango wa Kina Music by'umwihariko kuri Knowless ndetse n'umugabo we Ishimwe Clement bamaze kwibaruka umwana wabo ubuheture, dore ko ari ikintu gikomeje kugenda gishimisha abatari bakeya. Dore ko nanone bagarutse bavuga ko umukobwa bita Miss Mutesi Jolly nawe ashobora kuba ariho ahugiye nyuma yaho abantu bakomeje kumwibasira kuba atarigeze yifuriza urugo ruhire Miss Iradukunda Elisa, ariko ni imwe bikomeje kugenda bivugwa kuri iyi mihanda. Nkubwira ko iyi ari Rwanda Trends amakuru y'imyidagadura kugeraho 5/5. Nizera ko wakoze subscribe urangira ngo ukurikire kano ka video gatoya, ubundi turaza kubonana mu zindi video turi kugenda tubategurira n'amakuru y'imyidagaduro agezweho. Dear Queen, we've been longing for this day so that I know, right? I get to put in I'm going to go to the next one.
Yes, ngomeza kugushimira cyane we twabanye muri iyi video ngira ngo wakoze subscribe kugira ngo tuze kubana muri next video. Nizera ko ukomeje kugenda ugira ibihe byiza kandi dukomeza kwishimira umubyeyi Butera Jeanne dukunda kwita Knowless wibarutse umwana we wa gatatu.